Hi guys. Murakoze neza. Mumeze mute? Njyewe meze neza. Nanjye meze neza. Cyane? Njyewe meze neza cyane. Ndashimye Imana. Siyama hano nyine uko tuzatangira. Ntabwo tugabane. Ntabwo tugabane. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
Hogy? Kvadamár. Na, hogy miért? Hogy a kvadamár jó, ugye? Letángás. Letángás különböző. Szóval más is jó az? De, mert akkor mikor az? Bon, így sinu gyémben unva, sinz az az ágy, ovongó volni vividi. Canceling, hama no kuba not umunyamakuru nyine nubwo buryo ariko nanone ku buryo umuntu wese ari bwinjiye muri studio yanjye katavuga ati karabaye ibibazo biri fani kandi by'ubwenge nyine wa muntu bari buvuge ngo bagiye gukora interview ukamusaba interview cyangwa agatekereza umuntu uri gukora na interview agatekereza njye Ibintu se byo gucuruza imyenda y'abana byo ni ubuzima kutabivuze narinzi njyewe narinzi kuri buhereye ni urukundo hari anasoza ni urukundo ni ubuzima ni igisobanuro cyiza cy'umuntu nyamuntu umuntu nyamuntu si uburebure Umuntu nyamuntu si ubunini Umuntu nyamuntu si isura nziza si dore yanitse uranirumereka ariko ni umuntu nyamuntu urukundo umwanjye ni imfura amagambo atatu ku mubyeyi wawe witwa papa papa wanjye no mutuzo gaho mutuzo papa wanjye ni umutuzo papa wanjye ni amahoro kandi ni umubyeyi ni urukundo actually wanjye agira urukundo rwinshi ni urukundo papa wanjye akunda abana be cyane hanyuma mbwira si byaje ryari oke mbwira describing ubuzima bwawe muri short mu magambo atatu life ubuzima bwanjye mwana kuva uvutse kugeza ugeze aho uri Heza kubaza. Wa bere guys. Gukunda kurwana no kubaho. Gukunda kurwana. Kurwana nyine ubuzima, kurwana ubuzima. Eh, ubona ngize ngo gukunda gukocora. Kurwana nyine guhasabira. Ngaho ariko reho niyo. Kandi ubona ari camata. Kiramani ni wa feke. Urwego rwawe. Kandi ubona ari camata. Aya magambo rwose mba mperutse. Camata. Ko atari winaha. Wapipe. Umba. Kantu ko guca amata nawe narinze kuko ndakoga oya ku Rwanda nyine ni hasininga hanyuma mu nshuti zawe ni ihe nshuti wahuye nayo uri kumva ukavuga ati ndashima Imana bose ndabizi ko washimye Imana ariko ubwa mbere uhura nawe ukavuga ati Imana yaba yarimfashije uyu muntu tukaba inshuti nk'ibyifuzo ibyo ngibyo shawapi nta nshuti yanjye nigeze mbyifuza byarikoze bose nta ntambara yabigiyemo nyine byarikoze ni iyihe nshuti yawe iguca renjinga ukaba umutwe ewa ride or die sana telefone yawe tere uwo muntu simbusubije apana we mutsimba we muswa inchallenginga gucharenjinga ukavuga ati muganira nyine ugahaguruka uvuga ngo nshutiya uhindukije ibitekerezo byawe gusubije ariko
nubu nago subije mvuye mu kiganiro kat nivere bigende bidu uri kuzimiza man ufite abantu benshi bitwa amazina ngewe nshuti zanjye zifite izina ubwo yiyumvisha yiyumvisha ariko twebwe ntago turi gukora ibyo abantu bumvise radio dai bamera nawe ntawe wimvisha rwose rozeta zo amazina yita abashuti be muri telefone kwiki uziko umushuti ashaka kumpamagara ukagira ngo iki ngayicya eh nacho cyo kwanta nshuti yanjye yanyetse ibintu bisanzwe nayo nyine niyo mpamvu nange birancanga ejo mu gitondo wanze uwanditse gutyo mbaho masaha oya nako njye mpfa kubihindura nokuri ninde ngambwira umuntu nahinduye oya mu buzima bwanjye ejo buri se nabonye wanditse ngo soulmate okay who's that ntabwo nyine nese kubita mu buzima nk'ugomba ibisobanuro skip nasubije Je bavuze yuko uhuguse. Nge ndasubije. Ahubwo we hari igisubizo expectingaga ko nguha. Kandi se cyo nguhaye. Inshuti zawe magara twese turazize. Me turazize twarazivuze. Nyine kubera yuko amazina yanditse mu telefone. Niyo mvuze. Telefone yawe twe. Nese ko nkubizwa ndakubizwa nese bisa nabi kandi abantu barabitubwiye bababwiye ngo ushyize ni urukundo mwana nta kindi shakira nashaka kurwana nkumva nari umuntu kwitaba n'ubu ndumva mbishaka hera kurya tabasa nakirya kufite rinini kundi shase noneho hari umuntu ntekerezo ugiye kukurusha vuba ayo wowe ejo batumye wavuze ndakurahiye umva umbwire ikindi mbwira kuri wowe ubuzima ni iki ni amahitamo pa nasa simba asa mpinganze noneho nawe uravuga ibyishimo ni amahitamo ubuzima ni amahitamo oya ubuzima ni amahitamo se gute Okay, urabwiha. Oya. Ukereka. Ukereka ngiye urambwiye ngo kuri wowe ubuzima ni iki? Ndasubiza nti ni amahitamo. Ukereka numbaza ngo gute. Gute. Ehe. Kuko wowe uko ndi gusubiza. Ndi gusubiza icyo wama. Subiza deeply. Jose iyo gusubije uranyurwa. Ibintu byo kuzimiza. Jose taragoye mu mana yanjye. Ndarenganye nago ngoyi wibura nasubiza ibyo nakubajije okay ubuzima ni amahitamo kubera yuko ikintu cyose wahisemo wagitekerejeho wagihaye umwanya iyo kitaguhiriye ariko ufite amahoro y'umutima ibintu byose ku isi bibanzizwa no guhitamo nta kintu na kimwe watangira gukora utagihisemo nta kibaho ubuzima rero ni amahitamo iyo umuntu ashaka kugira ubuzima bwiza aricara akabyiga akabifata umwanya agahitamo neza ubuzima kuri njyewe ni amahitamo umuntu uyu munsi ukureba ubabaye ni cyo wamubwira yirebera tangira akazi ka kanseringi yirebera ngo ntangiye akazi ka kanseringi yirebera ubuzima arimo none mu gihe abirebere mu bihe kuko mwakabyara bigenze bitoze dukomeze ubuzima ngo yirebere njye nanjye nkivuyemo uvuye amukize mukiganiro kubera ko mikuki muri kunsimba turi kugutsimba icyiza ko turi guseka nyine turishe okay umuntu nyamuntu sure kumafuta twagiye subiza komeza nakisubije wavuze ngo iki navuze ngo yirebere ubuzima arimo none mu gihe nabirebere mu bihe kuko igihe kirarangira ariko ibihe bihoraho
kandi bihe bihora bisimburanye aha mu gitondo biba byiza sasita bikaba bibi rero nafata ubuzima bwe akabudefinisa bya burundu akabidefinisa ko yaruhi yaremewe kuruha yaremewe kubabara kandi ari uko uwo munsi arabiyengaje ko ari igihe kimwe yicaye akavuga ngo Imana ishimwe ku bw'uyu munsi isembwe na de uyu munsi Imana nako umuntu aguhitishijemo kuba umuyobozi wahitamo kujya kubuhe kuyihenera asanzwe mbanze nanjye narananiwe kwiyobora ndayobora abandi barakubeye icyo petit frère yego kugoreka ukabyara isi ya kera si iyo y'ubu oyoyoyo nahitamo kuba iki mu bintu byose byakwize ntabwo ari ngombwa politiki uba wumva wowe ubaye uri buyobora abantu njye rero ntinya kuyobora abantu ntabwo rwose mbikunda simbikunda ariko ko tukubabajije ntubikunda ariko bakubwiye ngo no ku ishuri barambwiye ngo nyobore baranyirukana nkanswe ubu ngubu turataha turagenda batutuma umubyeyi kubera gutinya inshingano njye ntinya inshingano ibyo bintu sinjya nanabitekereza nta mu minisitiri naba nta mudepite ntabwo nashobora si ngombwa politike umuntu mu buzima ntabwo nayobora iki se buriya uyobora inka nyine zigenda zicu navuga ngo raba umushumba ni wenda oya bon si buriya nikira mbaye ari ibintu ndi buhitemo nabiha umwanya nkabyiga cyane ngoshe perezida ahantu haba ihindagurika binjena ni muri education no mu muco okay noneho rero what's your dream car yego nyine wajambo cross country iyo ngiyo hari umwana ku isi tv bagiye gusura afite impano yo gushushanya nzabwira ayo gushushanyirize ayikuzanire ku kiganiro nawe ok oya imana izayiguhe amen ni ok toyota sheri ni ubu ngubu ibyifuzo byanjye biriho ubu apana cye dream car range rover range ako buriya ok guseka shepa shema niyo usetse cye ngo range toyota sheri yo ni uko nyikunda muri ibi bihe bigiye bisobanura ntabwo ukunda range rover ayo ni amahitamo yanjye not you aho kugira ngo nyitunge natunga vigo birakureba umva nkubaze ni iyihe marike ukunda mu mamarike yose abaho marike urayazi se sipureyi guci wenda umuntu aguhaye impano muri iyi sama yaguha impano y'iki njye ntabwo njya mpindura njye kitabaye inkweto kibisakoje sinjya mpinduka kabisa binkuyeho ko nkunda aya mabiro aya maherena wambaye ni ayawe ko utabivuze uretse ndetse iki aka ni akanjye ni akanjye ibyo se ni ibiki ko utavuze umuntu waguhaye isaha Josette Mbinande ariko noneho ushyireho iyindi screen protector kabisa kuko izagukeba rimwe byanteye kansera ko byararangiye nzakohereza ahantu nayikuze ndashaka ahubwo mukoba baguhe ibindi umukoba dore ishasi
hanyuma iyo harugeho ubyuka ufite umutuzo wa danje apana kuba n'ubundi ego ntago witonda abantu bo ndabikriyarinze ngo ino ndebe Josette ntiyitonda ahubwo ushingiye kukize genda bise genda vuga ibyo ntazi se ndazi kutitonda wenda ahubwo uratuje okay uratuje ariko nta witonda wakora shanza mufata video yateye amaguru hero shanza gukoma ntakibazo reka tuzabikora ntakibazo okay tuzandagazanye n'abakopine ibyo byarabananiye nkanswe wowe ashira acya dupingiye kuri kamera tumipingire tuzandagazanye ntabwo ari kureba niba kano kaboro niyo wagashyira hano ariko shema wamwihore okay yes nta kibazo nzamufata video kandi ni ukuri ku Imana ndagasezeranyije nashaka azaba yambaye sibe nzayizana kuri jotirize nta kibazo nzaba nta kibazo bwa Josette kacho check nagubizi nzakwandagaza njyewe narandagaye kangahe nzakwandagaza Je ne sais pas si vous avez vu ça. Non. Mafite umutuzo uhagije ni abantu babimenye ni mujye musanga Josette yatuje mujye mumenye ndi kumubabariza kuko ajya agira atya akaduhindukana twese mba nuje mfite amashimwe menshi mfite amashimwe menshi icyo gihe uriruka ugahunga kuko ibindi biba byakuje nanyumvira ntacyo mwumvira yego iyo watuje ni igihe uba ufite amashimwe menshi kandi warabyutse saa cyenda ko hari igihe se utuza hagati mu gicamunsi cya Noheri ugomba narisevinze nk'ibintu byiza ukaba speechless ese mu buzima bwawe ukunda umuntu umeze ute umuntu nyine ni uwuhe muntu nyine byorohewe gukunda like ariko kandi ikindi kirenze atavuga nabi kuko ngivuze nabi bita bipfa byose ibintu byose utekereza ku isi bita bipfa niyo naba ndi excited hejuru ukambwira nabi bita birangira kandi ubwo ngewe urukundo rwanjye buri kugenda rukamura gake gashira iyo ufite stress ukora iki ntabwo njya mu bantu mu rugo iwanjye mu cyumba iyo ufite stress uyu muntu se ashaka kukubona ufite stress cyangwa ufite ibibazo akabikubonamo hanze ntushobora nyine umuntu ubundi umuntu nzi umuntu ukuzi yabwirwa n'iki ufite stress sha ntashaka kubimwereka ntabwo yabimenya nanjye se wanyihisha wese uri umuntu arangisha baramaze mu bantu burya ujya wishyira mu ego bikira abareshwe ntabwo ndeba yangize ngo nanjye wanyihisha wowe ntabwo uri umuntu hanyuma umuntu warekura mu buzima bwawe nyine ndabizi neza ko inshuti umuntu wese mwamenyanye cyangwa inshuti yawe kugira ngo umurekure aba yampaye impamvu zifatika izihe z'ishyari sibyo kandi uwo muntu akanegativite kaba karusha ibindi bintu byose byiza agira
negativité kabisa iri hejuru birangura kubana nawe akabana uhora complaining ntagira icyo ashima nyine igihe cyose uhora complaining umuntu aracaho yambaye neza ngo ariko se ngo kandi ngo nabiziranwe Jesus nyine yambaye neza nyine umuntu birakoroya kumuje umuntu ufite negativité umuntu mu buzima bwawe wigeze uvana mu buzima kabimo kwira yari yakoze sha bitandukanye nako mbabaza se yarambabaje ndamurekura kandi njyewe ndi umwana mwiza ku buryo nta hantu wamenera ngo ugaruke uri umwana mwiza ku buryo nta hantu wamenera ngo ugaruke rwose ubwo n'ubwana bwiza nta hantu nahura nawe iyo urekuye umuntu mu buzima bwawe arabimubwira nabidesize ndabikubwira ukagenda kabisa ndabikubwira ni iki kintu kijya kigutera ubwo wakubwira umuntu ubundi njyewe nta nubwo kubwira umuntu ibintu byatari ntabwo njya kubwira umuntu bijya byoroha cyane burya kubwira umuntu nk'amakosa ye cyangwa ibintu yakoze biragoye ni iki kintu nyine ujya kuvuga wenda gupfa umuntu yako njyewe nta muntu nasaba amafaranga niyo naba ngiye gupfa iyo utabivuga naba ngiye gupfa ndi busambe uwo munsi ntabwo bishoboka iyo utabivuga nari kubikuvugira Rosette mugenda na fite ubukene uri kubara amafaranga niko yatagaguza akakureba uri umuvandimwe akakureba akakureba mu bintu bituma nkora nuko ntazi gusaba kabisa mu bintu bituma nkora kabisa nanga gusa mana se mandika mesa wende babivuga gute urabanza ugakora siporo icyuya cyaza urikubitura kuri jean icyuya cyaza kwa kundi uri muri blanc ukahita ukubita muri jean ikintu nganze mba numva aho kugira ngo mbivuge napfa bakanjye uyu mwana aba afite crise nta n'amayinite ukamubwira uti Rosette bimeze bite ntare none se kutamvugishije buriya nari kukuvugisha genda koze rero uzahisha ku bana ntabwo njye njye mpita mbimuvugira aho ngo aratera kubeshya ari amafaranga yari afite iyo abona nta hantu ari bujye nta mafaranga afite aho hantu ntashaka kujyana yanakubwira ngo birameze bityo reka subwo navuga ngo avuga ntabwo meze neza oya kandi koko ntumeze neza ntabwo mba meze neza ariko n'ubundi ikintu kiba gihari ni uko njyewe iyo ntafite ubushobozi bwo gukora icyo kintu ntabwo kiba kindeba byoroshye nka njyewe rero ukuntu bimeze Toyota Shell sihenze ariko kugira ngo nkore cyane icyo kintu ndagikunda duhagaze ku muhanda nabyibajije ukuntu utekereza mu kanwa kawe umaze kuvuga Toyota Shell muri icyo cyumweru nk'inshuro nka 80 impamvu nyitekereza ni uko mba numva nshaka kuyigura njyewe rero ntangira kuvuga ikintu iyo uri kugikabaka ndi kugikora cyangwa ngifite nibwo nkivuga iyo ntagifite kugira ngo biba bireba abandi bantu nimvuga Range Rover mwa bantu muzamenye ko ngiye guturika nk'umutima nzakora paka nibonye ako Toyota Shell ndayishaka we ariko byose muri uyu mwaka si no muri utaha mirongo itatu se naze kulaye wazibona oya mfite nkeya zitatuma nyigura ahubwo se kandi ntabwo aricyo kikurikiyeho mbo ni iki kintu wumva muri karakteri zawe waraga abana bawe muri karakteri gukunda abantu ku murage ikomeje kwiyongera mama wacu niwe murage yaduhaye ni iki kintu no kutajajinga niyo karakiteri umuntu wese ku isi mwifurije kujija bituma utandasitandiga umuntu bigabanya kabisa ku sha judgment nagiye kubona mbona ni ikintu umuntu yagiye akagombye kugabanya kuko biguha impamvu zo kutumva umuntu uko byahuse kose iyo judginze akenshi usanga wahubutse iteka ryose wisanga wakotoye ugasanga njajinze impamvu wambaye sentire mu nda ukimajina impamvu wambaye sentire sibyo umva nkanabikururiza ngeraho ngacumura ariko wambwira impamvu cyangwa wanyereka impamvu ukumva nahubutse avuga ko nagiye mvuga nziga nagiye mbanza nkareba nkumva nkabona kujya hari igihe usanga ukomerekeje umuntu mu buryo butagaruka
kurusha judgment iri hejuru understanding iri hasi ntabwo bishobora kujyana birabisanye ya cyo ni ikintu cyiza nkunda kukwigira kandi nanjye akantu ka judgment nakukunda akongenda nkagabanya narakagiraga ndabeshya nakubeshya nkuko nawe hari utundi tuntu twinshi urugero communication ndakukushiriza nimara ntibizi mu ijuru rero nawe ugiye gufata defo yawe ugenda uyisiga ntabwo nyisinda wenda arizi ndabizi ko no mu ijuru babizi ntabwo nabura nyine n'ikintu cyo gufunga umutwe udasaba imbabazi oya ngande rero ubuse nzizi iki nzizi iki kunkubise Joseli wewe wambwira ngo mbabarira wowe wowe niganzime rero ntagashobora kwitora mbwira ngo ngo nande mbabarira wabimbwira nabikubwiye Je ne sais pas si tu es un homme. Nuko nyine bitabaho none se ngeze kuki ushaka ko ngusembeze kandi nawe utagize inzira oya wowe gusembeze n'ikimwe no gucirinda n'ikimwe wowe ntace wowe gati mbabare wowe nako ukibikora amahoro none se wowe se bwata ah mpinga nzi wambwira ngo iki ngewe ndakubwira ngubwo nyine byabaye ariko none se wowe se mucirinze ndacirinda wowe uravuga ngo ah amahoro wowe se n'ujye ubikora oya urambeshye cye baba mu kayirera wabyanye we Rose wajura kakubi. Urambeshyeye. Urambeshyeye. Rose ntabona kugucininga. Jewe. Kuri njye ariko abandi uracininga. Ariko kuri njye ntujye uciringa. Shajuzi wajura kakumbeshyere. Njye nawe tubizanye ko nta ciri bihari. Ni iminota itatu bikata bishira. Tukata dukomeza aho ubuzima kata unamama bambwira. Shajuzi yagakora ibiganiro twakotora. Kandi ukajya bikaba byarangiye iminota itatu turi ikiganiro nta n'uwashwanye n'undi oya waba n'umusazi urica gahunda nkarakara ukazi ukamba impamvu zawe nkarakara nkumva sinshaka kukumva nkagenda iminota itatu nagaruka nkasanga byashize nawe byashize tukaza dukomereza ariko wowe ibintu noneho kwemera ikosa Josette kuri wowe ntibishoboka oya no ku bavandimwe bawe ntiwajya gurya Josette wowe ngo ino demu njyewe kuri wowe ku bavandimwe ku bavandimwe ndaryemera cyane ariko nkumenyeye umunsi emingazi nawe urampimbira cyane Josette nawe warabyiyemereye hari ikiganiro twavuga who knows me better wowe wati cyangwa ndi kubyiga oya njye ndikwiga ibintu bitandukanye nibyo uri kuvuga rose kwemera ikosa oya ndikwiga gusaba imbabazi ahubwo ako kanya nyine kubera ko ndikumva ikosa ngata ndisabira imbabazi ariko ntabwo kubona Josette iyo yemeraga ikosa ntabwo yatoboraga ngo abivuge ndacirenga tu arakwihoraga icecekera ntumenye ko yagusuzuguye ntumenye ko yaryumvisha akicecekera yamara akarikosora rese ibyo nibyo biba bikenewe uvuga ati nabyumvishe nikosa ntabwo bizasubira uwo se wowe utari umutwe ukuntu ufunga nk'inganzi ndeka ariko ntama ni iyihe karakiteri murayihuje na mama nange kuko ngo ni iyihe karakiteri wasaba imana ikaha abana bawe ni ugukunda abantu ni iyihe karakiteri yanjye ukunda umunyakuri ari umunyakuri niyo ukunda iyo wanga nkwirasa cyane ntabwo twabiganira ujya wivumbura nkumva wirashe nkumva ntabwo ukubita kabisa mu bavandimwe bawe ni nde muntu ugira karakiteri ukunda umumesha niyo avuga niyo karakiteri nkunda rubiza gutanga biramworohera aratanga pe kandi nyine ashobora gutanga we ntiyisigarize niyo ukunda nta wundi Olisa ni umunyamurava ntabonebwa sindamubona rimwe mu buzima afite ubunebwe rimwe nibura mu myaka afite njye namumenye ku myaka mfite
na rimwe na namo nafite ubunebwe iyo mbugeze rero mba ndumva ndumuza wowe kandi akuntu abandi bana bagana n'abantu abandi bana ariko na ruweza agira umurava Je ne sais pas si vous avez un problème. Je sais pas si vous avez un problème. Je sais pas si vous avez un problème. Je sais pas Je ne kose mu rugo ntaranasohoka hanze hanze. Eh sha. Ni mutima w'urugo. Ni mucyo wera. Mu rugo. Nakumara ntaranira ku gipango. Sha. Iyo ni inema ngomba kusaba nyagasani. Remene rero ndagukunda abana. Abishobora nabishate. Wabishate ariko uwo uradeprima kandi se nshobora kudeprima. Ura deprima pe kandi nge nako na deprima abantu n'umugabo wacyo arabise nikundira abantu niyo abantu bambwiye ngo baje kunsura ndashya n'ubuzima this is life banumva na stock nk'ibiganiro oh anyways twageze 79 siko mbyibutse ubu aho z'inshuti ariko mara n'ukuri ntago twari tuzi ko ibihe bizagerwa ntago twari tuzi ibibi tugucireye bugufi tukuzamura iki uzamenya iki niye parti yawe ukunda kandi nakubwiye ko nayo iyo mbyibushye ntayo mba nkunda iyo unanutse yitekereza iyo unanutse je mpamvu ko nayo nsetse ko yakunanuka se Ubuze ariko umuntu ugibushye ari kuba muri pisine Eh abaza kuzirije Haise hasha Ariko kugira ngo ariko ngeze ariko ugashyira muri mukiganiro ndakabanza Oya ugashyiramo Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un Oui, c'est là que tu as étudié. Tu as noté. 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 On a connu un numéro de café, on a un agent de compte. Non, on a connu un agent spécial. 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 Nubu ni hunda shenete mu buzima bwanjye mba numva nagira nk'iryitana mu buzima bwanjye hunda shenete kandi nambaye imitako uran oya shajeze mbese wowe ukunda kwitaka uri dekora kabisa ako ngiye hunda shenete kubera iki kera mama nagiyaga kajosi kare kare akajya ngo ako kajosi ka wajya wambaruka kubera nikunda kwambara amasenge wajya uhesha iryo shosi nako gatuza ubwo nkura nyine numva ko mfite akajosi ka ariko n'ubundi hano habagaho utuntu tumeze rega tugiye vuba kubera nanjye narekanye gutya wasanga harahiye kera nakundaga umusatsi wanjye ariko nigeze gushyira amatentire urapfa kabisa urapfa ndogosha Ntabwo ninde wari wagushutse ngo ushye mu tete yarakuze cyane ngo yarakuze Nakira ni yari imbere sibyo ariko ntiwemereye kugira muri puse ntiwemereye umusatsi kumagara nyine urawutreatinga tu ushyama vitamine uraho ngaho rero no mu buzima busanzwe n'igituta no kugisuka hamana eh wari byinshi kabisa uwo muntu wagushutse yaragushutse pe ntiyarakuze nakunda umusatsi wanjye ariko ahantu uri ntabwo ndi mu rukundo nawe pe
no hamburu gashyiramo akagudi gato kagafatamo kuhengekura mpengeka mpengekura ko mfunga ashenye kuva kwa mbego ya ku cyumweru nzabikora ufite ikibazo pe nicyo kintu gituma nkata buri munsi uko mpambuye uko ndefirije akagudi ngengera umusatsi muremure ukagwa ariko nyine nishinye kuva kwa mbere kujya ku cyumweru nta kindi kintu mpambize ubwo ngiye muri sa tugusokoreze icyo mushaka icyo bansokoreje ni icyo ndahaguruka nkagenda nta bindi bintu mu bana bawe babiri buri muntu wese mbwira karakteri ye ubona so far Precious ari ari responsable cyane Rwema ari karinusa cyane na karinusa cyane ikindi Precious ari observer cyane ari observer ku rwego rutarabaho noneho Rwema areba ibintu akamenya ibyo ari byo ariko ntushobora kumenya icyo bitekereza ntushobora kumenya ikintu abitekereza arava hajya biriya so kuri telefone ya mama wawe mama wanjye handitseho ngo iki kuri nimba we safety queen ok wowe handitseho mawe papas handitseho papa ubu byumva harya handitseho data Isso. Ure yarasomye ngo ni data. Komana ya. Nana se nana truku. Na truku na data. Ako sho mari je na zo basaso. Nuko ke bari bavurongesheje ho. Ni nde muntu mwahuye agira character ikagupika ukavuga ati wa mana. Mu nchuti za ugira character ikagupika. Mbese cyangwa nzi character nziza. Ego kwinshuti zanjye zose zigira karakteri zitangaje nyine iyagupitse ukavuga ati uransega cyakora wa mwana we cyangwa wa mubyeyi we cyangwa umuhungu we cyangwa umusore Fiona Pasi na Ornella bagira karakteri zitangaje nta muntu ku isi nari nabona ukunda abantu nka Pasi ntawubaho sindamubona n'amaso yanjye ngo ahora ari igisubizo ku bantu ahora hari ku bantu sindamubona ntawe ndabona Ornella agukundira inshuti bika ku buryo n'ibintu udatekereza Ornella barabikora hanyuma Fiona niwe muntu wa mbere nzi kwisuca bugufi cyane ikinyabupfura cyinshi nabo batatu ibintu rero byose tuba tubibareze iki kugira ngo mudukunde mutuze n'undi mutamba nagaca bugufi ajya aryama hasi nyine yigira mutamba agira karakteri yo guhangayikira umuntu we ku buryo yanaturi ku mutwe utamenye ngo waguhangayikira kandi ntabyo avuga araguhangayikira akagusengera paka kuramina akazi ari kubwira byararagiye sibyo ajya naramukubisa ariko oya si no kumukubita uzi ko duhura ndwaye nk'umutwe ukabona yarapfuye nyamuneka ngo harayi iwabo nk'abashyitsi kaba kabaye neza cyane impamvu tuba tuvuga ibi bintu rero nta yindi kugira ngo dukunde mutuze hari nubwo umuntu ikindi kandi nawe ujye witekerezaho kuko nka mpinga nzima bambajije ikibazo nkahita nibaza ni harya kuva ryari iyo umuntu akubajije inzozi z'icyo ushaka gukora nawe uhita utekereza ko cyakenda bityo bigatuma uhaguruka ukajya gukora ikibazo ugira icyo ubikoraho uranabimenya hari muntu nijoro wampamagaye arambaza ngo iyo ujye muri mitayimu ujye gukora iki nabimusubije hanyuma we si ko yabishakaga nabimusubije hanyuma arambwira ngo nkeneye imitayimu myinshi cyane eka
kandi nyine kintu kirenze twabivuga nyota asanga afite nko gukora nka mitaye mu nkeshesha tuzikurikirana ava kuri kimwe yakibane gisubiza gasubira akajya gutekereza iki iyo giye muri mitaye mu bujya gukora cyane ngemba kenshi bon iyo ndushye mba ngiye gufata umwanya wanjye kuruhuka na telefone mba mfite abana banjye baba bari muri position business ko bameze neza nshyiraho telefone ngiye kubahamagara no kubabaza uko bameze nkongera nkayikuraho hanyuma iyo ibi ariyo kumera neza rero hari igihe mba mfite ama projet y'ibintu ngomba gushyira ku murongo cyangwa ngiye ubwanjye ngomba kwikoramo isuku hari igihe njagarara kabisa ariko mu minsi ishize me time yagiriye umumaro cya niyo me time iri mu mutwe wanjye yangiriye umumaro ubu ugiye kwikoramo isuku yego ariko hari igihe tujagarara ukibwiza ukuri kabisa niyo me time yangiriye umumaro rero nshuti zacu iyo umuntu abajije ibibazo nka gutya biba byiza kutabyumva ngo byinjoyinge gusa uvuge ngo ngwino ndebateye atya ngo ndikumva mwibonamo nanjye meze ndumva meze gutya byaba byiza ufashe nk'agapapuro ku ruhande cy'akajenda nawe ukavuga ati cya n'inshuti yawe mwakiniye jerega kugira ngo ubashe kwisobanura nawe ubwawe waba umeze nk'aho ari inshuti ya kose turi inshuti gutya for life ukavuga ati dusipoze ko mpinganzima ariko mbaza ibibazo nigi ugasubi ukiandika ukisubira bisa nko kwikoramo isuku nabyo ni nko kwikoramo isuku no kwisubira kisobanukirwa ukaje uvuga ikintu uzi neza kukora ningaruka nzabaza nzakubaza ibindi bibazo ugaruka uvuye hehe kuri kamera muri commenti ya joint muri kamera oui biba byiza nyine ko wikoramo umukwawe wikoramo umukwawe kandi ukajya usubiza wibwiza ukuri apana bya bindi byo kuvuga ngo iyo uri wenyine wibwiza ukuri niyo uri gusubiza uba ugomba kubwiza ukuri umutima wawe n'umuntu muri kumwe kugira ngo nyine nawe umenye aho uhagaze umenye ngo ndi muntu ki upimishe mumenye aho muhagaze nyamuneka nta muntu n'umwe uzagukunda utabanje kwikunda ibyo byo ntibibaho ntawe uzakumenya utimenye nta n'uzamenya ibihumbi kandi hari igihe umuntu agera akabimenya akabikenera kwisobanukirwa akamenya ko urakazwa n'ubusa akamenya ko wivumbura akamenya ko utinda kurakara ariko iyo warakaye umurandura nzuzi ukamenya ko udakominika nkange rwose mana buri munsi kandi ni ukuri mba nanabitekereje ariko wabene ikibi ni ukubikora mba numva ubwo nabitekereje hari nimba mbyohereza muri nawe urakabye cyane yego tuze uyu munsi ko wari ufite imyitozo urabizi genda bikumenyera ndetse ca wawe none se reka nkubaze iyo ni communication yanjye nagomba gutanga cyangwa niyo nagomba kumenya none yangezeho si akazi kawe yangezeho jya kugeza biciye he isi kubera iki tutabaho nta social media tugira nta telefone ubu sari he wicaye shema wumve ko shema anyimyoje pe oya pe Rosette Rose urakabye njye ni ukuri kw'imana ubu Diane urabizi ko wageze aniveriseri ejo uzi ko tante azaza yakombye ndakwiyaza levensisi w'iburayi wageze ni uwa canada uwa canada nta kintu na kimwe ubuzi nyagasana ntacyo pe ariko nyine abantu bankunda baramenyereye baranze kandi nanjye ndabazi ndabakunda njyewe ntabwo ndakumenyera singukunda ubwo wowe ntabwo bitegetswe ko nkunda ubwo rero ni nk'abantu bakomplayininze ngo umuvandimwe wanjye si wowe nkunda wowe si uri umuntu mumbarize ngo mpingazima ni umuntu data ndi umuntu reka njye sinkubara nkawe ubwo nawe uri ikinyabiziga ngende ikinyabiziga ngende ikidukikije yego rero imana ibaho umugisha turabakunda ntabwo ni ukuri ari ukuvuga ngo ariko rero hari n'abantu bijya bifasha ndabikubwiye inyuma ya kamera ibi tuba tuvuga hari abantu bifasha
Ndareka dutaye amasimbi n'amakombe. Turabakunda kandi twifuza ko buri muntu wese mukomeza gukora subscribe shawe. Umuntu wese umujoti navuze iryo jambo ryari nkunze. Anyways, subscribe. See the outfit. Subscribe. Hey, kora subscribe. Hari umuntu nemereye. Na namba ko mbabwiye. Bancu munwa. Ahanero niyo mpamvu tubakunda umuco wese abagomba gusobanurwa gusobanuka akanisobanukirwa kandi akigizwa kandi akikunda ikunda akenshi iyo uri gukina je n'abo bantu bawe hari ibintu bakubwira utazi yego ubutatu zakora banzi twakiye who knows me better ngenda hari bisagarara hari next week yego niko yambwiye niko ataboneka hanyuma iyo bigenze gutyo nawe ubwawe ubuzi hari umuntu ukugenera ikintu wowe ukamenya ko wari ugikeneye ni gute umuntu akumenyera ikintu wowe utazi kuki umuntu amenya ko ugomba kuruhuka wowe utabizi kubikeneye kuki utacyayuka abantu tuzagutama muri iyi minsi nta kibazo ngaho bayi imana ibahe umugisha ariko sibi ni ibiki akagerayo Ah! Iyo umuntu yambaye neza araseka bro wizanishaje akajaruze see the outfit ngwino duhagarara ngwino arabyanze I can't believe my Let's go. I'm not going to disturb you.